Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kiwe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe we, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina. Uwo mwami Yesu ashimwe, mwami w'abami, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina. Mu buzima bwacu Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina. Uyu mwanya Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu turagushimye, Yesu tugusize hejuru, uri inshuti yacu, icyubahiro ni icyawe, nta wundi munyacyubahiro uriho uretse wowe. Ni wowe wo kubahwa, ni wowe wo gucirwa bugufi, ni wowe wo gusengwa, ni wowe wo kuvugirwa imivugo, ni wowe wo kuvugirizwa impundu, ni wowe wo gusingizwa, wo gushyirwa hejuru, kubera ko uri umucunguzi wacu, uri umwami. Muri iki gihe twibuka ko waje mu isi kandi wazutse utakiri mu mva, twuzura umunezero. Ntituzabyibagirwa ko watwitangiye, ntituzabyibagirwa ko mu mbabazi zawe igorogota, mu buntu bw'igorogota, mu neza y'igorogota watugiriye, ko twaboneyemo gukira, ko twababariwe, ko twaruhutse, ko twegereye Imana Data, ngo twebwe abari kure y'amasezerano uyu munsi turi kumwe n'Imana Data, dufite Data, dufite aho tujya, dufite adresse, dufite identite nshyashya ku bwawe Yesu, niwe wabiduhesheje. Oh Yesu ashimwe, Yesu ashimwe we, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina. Yesu ndagushimiye we, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ahabwe icyubahiro, ni ubuntu. Iyo twibutse ibyo Yesu yakoze, iyo nibutse Yesu umurimo wo kumusaraba, iyo nibutse ubuntu, iyo nibutse imbabazi yangiriye, iyo nibutse amahoro, iyo nibutse ko tutagipfuye, ko na nyuma y'ubu buzima hari ubundi, iyo nibutse ko Yesu yaje, yadupfiriye, yazutse, ko atakiri mu mva, ngira umunezero ku bwa Yesu, ngira umunezero ku bw'imbabazi yangiriye, ngira umunezero ku bw'amahoro yampaye, ngira umunezero ku bw'ikiruhuko yaduhaye. Yesu ashimwe, Yesu asingizwe, Yesu yamamare. Yesu ni mwiza, icyubahiro kibike none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Reka dusome Abaheburayo 12:24. Haravuga ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ayabeli. Amen. Mwegereye na Yesu, niko bavuze, twegereye Yesu, ngo mwegereye na Yesu.
muri Yesu twabashije kwegera, mu maraso ye twabashije kumwegera, mu buntu bw'igorogota twabashije kumwegera, twegera n'Imana Data, twegera na Yesu, tubona n'umwuka wera. ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya. Yesu niwe muhuza w'isezerano rishyashya. Andi masezerano yose amirwa n'isezerano rishya ry'icyo Yesu atuvugaho, ry'icyo Yesu yasezeranye ku buzima bwacu, bw'icyo Yesu yasingiriye igorogota, bw'icyo Yesu yadufatiye igorogota, bw'icyo Yesu yaduhesheje igorogota, bw'icyo Yesu yakoreye igorogota. Ni ukugira ngo dukire ibyaha, dukire icyo ari cyo cyose cyari kiri mu buzima bwacu kitava ku mwuka w'Imana, kitava ku Mana. Imana ishimwe. Data wa twese ahabwa icyubahiro. Umuhuza w'isezerano rishya. ngo mwegereye na Yesu umuhuza. Yesu ni umuhuza w'isezerano rishya, aduhuza n'Imana Data. Yesu yatahaba ntabwo uyu munsi tuba twitwa abana b'Imana. Yesu iyo tutamugira ntabwo uyu munsi tuba turi abana b'Imana. Yesu yatahagoboka ntabwo uyu munsi tuba dufite identite mu Mana, tuba dufite icyerekezo cy'abajya mu ijuru. Turashimira Yesu wabidukoreye, turashimira Yesu wabiduhesheje, akaduha andi masezerano mashyashya, andi masezerano mazima, andi masezerano akuraho ibyari urupfu, andi masezerano mashyashya ashyiraho ubuzima nyabuzima butazashira ku bw'abamwemeye bakamwizera. ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso amenjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Twegereye n'amaraso. Amaraso ya Yesu ni ikintu gikomeye cyane, y'igiciro cyinshi ntitwabona uko tuyavuga. Amaraso yoza ibyaha, amaraso aturinda, amaraso twipfuka, amaraso atuvura, ni byinshi. Amaraso ya Yesu, ng'amaraso ya Yesu yakoze umurimo, yahuje abatari kuzamenyana. Amaraso ya Yesu yakoze umurimo, yahuje abatari kuzamenyana. Amaraso ya Yesu aduhuza n'abandi bantu, amaraso ya Yesu aduhuza na bene Data, amaraso ya Yesu aduhuza n'inzira zacu, n'imigisha yacu aduhuza n'ibidufitiye umumaro byo mu buzima bwacu. Haleluya. Amaraso ya Yesu, ngo mwegereye n'amaraso ya Yesu. Twegereye n'amaraso ya Yesu, kandi amaraso ya Yesu aduhuza n'ibitworoheye tukaruhuka. Mbere hariho umuruho wo kujya gushaka inuma, intungura n'ibindi kugira ngo ibyaha bituveho, ariko ubu wicara iwawe mu nzu ukizera amaraso ya Yesu, ukiza utiriwe unasohoka. Ntabyo kujya kubaga guta umwanya ngo urabaga inyamaswa ngo uragera, oya, wicara iwawe mu nzu cyangwa se ahantu uri, bitewe n'aho uri, ukizera gusa amaraso ya Yesu. Icyo ushaka kuyakoresha ukagikora, niba ari ukuyiyuhagiza, niba ari ukwihana, niba ari ukwiyeza, niba ari ukuyashyira ahantu, niba ari ukuyamenjagira nk'uko Bibiliya bivuze, upfa kwica ukabyizera gusa, birahagije. Nta mwanya wo kujya kwiruka, kubaga, kugira guterura, yashyira abatambyi. Ibyo byavuyeho, ibyo ntibikibaho, byavuyeho kubera Yesu. Intsinzi y'igorogota, intsinzi yo ku musaraba wa Yesu Kristo. ngo mwegereye n'amaraso ya Yesu, yo aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Amaraso ya Yesu turayaminjagira, tuyaminjagira aho dushaka hose, mu nzira, mu nzu, mu byumba, ku mibiri yacu, ku mitwe yacu, aho ushaka hose. Amaraso ya Yesu nta mupaka. Icy'ingenzi ni ukuyizera. Upfa kuba ubyizera ugasenga, amaraso ya Yesu aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Amaraso ya Yesu avuga ibyiza gusa. Ibindi batuvugagaho, ibindi bashyiragaho, amaraso ya Yesu abimira mpiri, arabisiba, abivanaho, hakajyaho icyo Yesu atuvugaho biciye mu maraso ye, hakiyandika irindi sezerano rishyashya.
amaraso ya Abeli yaratatse asabwa ngo ahorerwe kubera ko Gahini yari yamwishe. Amaraso ya Abeli arataka, yasabaga guhorerwa. Ariko amaraso ya Yesu yamenetse, yo ameneka kugira ngo tubone amasezerano yandi mashyashya yandikwe kuri twe. Ibyari bishaje bivemo, hajyeho icyo Yesu atuvugaho gishyashya kubw'amaraso ye, kubw'ubuntu bwe. Haleluya, haleluya. Ibyari bibi bikavaho kubera amaraso ya Yesu Kristo. Kubera ko twegereye Yesu, twegera n'amaraso ye. Iki gitoro tumenye ngo hari ibintu tugomba kwegera. Egera Yesu, ndagushishikariza kwegera Yesu, ngo mwegereye na Yesu bakamuvuga uwo ari we muhuza w'isezerano rishya natwe n'Imana, ngo mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Tugomba kwegera Yesu, tukegera n'amaraso ye. Ibyo bizadukiza, ibyo bizatuma hari imigambi ivuguruzwa, ibyo bizatuma ibibi byatuvugwagaho bisibika, hakajyaho isezerano rishya, kubera ko tuzatwegereye Yesu umuhuza w'isezerano rishya, tukegera n'amaraso ye avuga ibyiza. Ushaka ko bakuvuga neza, twegera amaraso ya Yesu. Ushaka ko bakureba neza, egera amaraso ya Yesu. Ni ijambo rya data, uryizereremo, urisengeremo uyu munsi, uryature, urikoreremo, urihagararemo mu izina rya Yesu Kristo. Mu nzira zawe zose, mu buzima bwawe bwose, aho ushaka hose, uhaminjagire amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Papa, turagushimiye. Mana, ndagushimiye ko wampaye Yesu. Yesu, ndagushimira ko wanyemeye, ukatwemera uko turi, ukadukunda uko tumeze. Oh, haleluya. Yesu, turagushimira ko waje mu isi, ukemera kubabazwa ku bwacu. Wavuye amaraso mwami, wavuye amaraso menshi ahantu hatandukanye ku mubiri wawe kubera njyewe mwami. Wagiriwe nabi kubera njyewe, ibyaha byanjye wabyisizeho. Ndagushimiye Yesu, wowe sezerano rizima, wowe sezerano ry'ukuri twahawe. Ndasenze kugira ngo amaraso yawe yuhagire buri kintu cyose kitari isezerano riva kuri wowe. Ibyo abantu basezeranye bisibwe, ibyo abantu birahiriye bisibike mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mwami, ku buzima bwacu, ku mazina yacu, mu izina rya Yesu bisibike, biveho burundu, uhere none kugeza Yesu agarutse. Kandi mwami, ndasenze ngo amaraso yawe avuga ibyiza, atuvugeho ibyiza aho tugeze hose, ku mazina yacu, mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Turagushimiye ko dufite Yesu. Papa, ndagushimiye ko wampaye Yesu. Yesu, ko wanyemeye. Ndashima amaraso yawe watanze, ndashimira intsinzi y'igorogota. Icyubahiro kibi cyawe mwami w'abami, none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Shalom, shalom. Uwiteka abagirire neza. Amaraso ya Yesu aminjagiwe, abaminjagirweho, abavugeho ibyiza nk'uko twahawe isezerano muri Yesu Kristo. Yari Mame Beneze. Mwibuke usangize n'abandi iyi video.